Kristo umwami w'abami nashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Dushimiye Imana Data wa twese mwiza yongeye kuduha amahirwe yo kongera kuboneka imbere y'ubwoko bwayo. Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro kandi Imana yacu nishyirwe hejuru. Tunejejwe n'Imana mu mitima yacu kubw'umwanya mwiza iduhaye. Imana yacu nishimwe cyane kandi dushimira mwebwe mwese mufata umwanya wanyu mugakurikira ibiganiro dushyira kuri iyi channel ya Ndayisaba Pascal. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, ijye ibahemba uko bwije ndetse nuko bukeye, kandi ikiruta byose tubasabira ni ukuzabona ubugingo buhoraho, ubugingo buzima, ubugingo bwanyu bukaba buzima. Ni ukuri Imana y'amahoro ibaha umugisha. Rero uyu munsi wa none tumaze iminsi tuganira ku gitabo cy'umugenzi. Ubwo duheruka twaganiriye kuri Mwizerwa ku gice cya 14 kivuga kuri Mwizerwa ubwo yahuraga na Mukristo, baganiriye ibiganiro bigiye bitandukanye. Rero abakurikiye icyo kiganiro Imana y'amahoro ibaha umugisha, ndetse n'abataragikurikiye mwakurikira ibiganiro twagiye dushyiraho by'igitabo cy'umugenzi. Ariko uyu munsi wa none ntabwo tugiye kuganira ku gitabo cy'umugenzi, ahubwo tugiye kuganira ku butumwa Imana yahaye itorero kugira ngo mu gihe gisa nk'iki ngiki itorero rikanguke kandi itorero rikomeze kwitegura kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, kuko ibimenyetso bigaragaza kuza kwe bikomeje kwihuta cyane kugira ngo biboneke. Imana rero niduhana umugisha. Tugiye kuganira ku butumwa bwahawe umugabo bita Sinayobye Theoneste. Yabuhawe mu 2023, ariko Imana imubwira yuko agomba kuba aretse agategereza igihe Imana izamuhera uburenganzira bwo gutambutsa ubu butumwa. Rero ndagira ngo tububanemo, uragenda usobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye. Uramutse ushatse kuvugana n'uyu mugabo bita Sinayobye, wamuhamagara kuri nimero ya telefone 0788 Imana yacu rero nitugirire neza. Reka dutangire ubu butumwa tugiye kubuganiraho, ariko mbere yuko tuganira kuri ubu butumwa ndasaba umuntu wese ubukurikiye kugira ngo ndakwinginze mu izina rya Yesu kugira ngo ubu butumwa uzabugeze kure hashoboka. Itorero rikwiriye gukanguka, abantu bakaba maso, abantu bakwiriye kumenya ko Satani arwanya itorero kandi ko yahagurukiye kurirwanya cyane. Ndabinginze bene data mukurikiranye ubu butumwa mubugeze ku bantu bose, mutitaye ku madini, mutitaye kuba ari bo bose. Ubu butumwa mubusharinge ku zindi ku bantu muziranye hirya no hino. Mukore ibishoboka byose ubu butumwa bumenyekane mu bakijijwe ndetse n'abadakijijwe. Ubu butumwa buhagere. Imana yacu nibaha umugisha cyane. Tugiye gutangira rero, tugiye gusoma, ariko ntabwo turi buze kurangiza ubutumwa bwose kuko n'ubutumwa burebure. Tuzakora ikindi kiganiro cya kabiri aricyo kizasoza ubu butumwa, aho tuza gusoreza. Imana iduhana umugisha. Dutangire dusenga. Imana izibane natwe. Imana Data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose kandi ikomeye, kandi nk'aka ngaka turi imbere y'ubwiza bwawe, turi mu murimo duhamagariye gukora. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tubanje guca bugufi kugira ngo bare wushyirwa hejuru. Tubabarire ibyaha byacu n'ibicumuro, twezeho umugayo wose, aho tugaragaraho umugayo hose utweze kandi udutunganye. Tugirire umugisha imbere yawe mu izina rya Yesu. Tugiye kuganira ku butumwa wahaye Sinayobye Theoneste kugira ngo itorero rikanguke kandi itorero ribe maso, ribere maso ubugingo. Turakwinginze kugira ngo umwuka wawe wera abe kuri nge cyane, kandi abe kubateze amatwi n'abankurikiye, kugira ngo babashe gusobanukirwa kandi bamenye iby'iminsi n'ibihe turimo. Tubashe gukomeza kwirinda ndetse no kugutegereza aho dukwiriye kugutegerereza. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Warakoze kumena amabanga ya Satani kugira ngo itorero rikanguke mu gihe gisa nk'iki, kandi tumenye inzira tugomba kunyuramo turwanya Satani. Izina ryawe niryubahwe cyane. Urakoze cyane rero, tangirana natwe uze gusozanya natwe mu izina rya Yesu. Amen.
Imana y'amahoro nibaho umugisha mu izina rya Yesu. Turebe haranditse ngo ubutumwa bugenewe itorero bwatanzwe 2003. Musome ubwo butumwa, imiburo iheruka ku bwoko bw'Imana, ubutumwa ku itorero, ubwira kabiri, serwakira n'akayunguruzo mu itorero. Ubu butumwa nabuhawe ndi mu masengesho y'iminsi 7. Nkimara kubuhabwa nafashe igihe gihagije cyo kubusengera. Imana irambwira ngo nkwiriye kubwira abantu bose ubwo butumwa. Narobanuye amoko, amadini, kandi iti uburetse gato kubuvuga nzakubwira igihe cyo kubuvuga nikigera. Nzaguha ibimenyetso 5, nubibona nzakugarukaho nguhe imbaraga, kandi nzaguharurira inzira. Kandi ubu butumwa mbuguhaye kugira ngo bukangure benshi, bahumuke, bamenye imikorere ya Satani n'ingabo ze mu isi. Ubu nibwo Imana impagurukije ngo mbubwire abantu. Ndi mwiyerekwa nabonye abadayimoni benshi cyane, bari bambaye iniforume z'umukara ziriho amapeti menshi, na Satani yari yicaye imbere yabo ku ntebe y'icyubahiro. Bahagarara imbere ye ku murongo, baririmba indirimbo ntabashije kumenya kubw'ururimi bayiririmbagamo. Barangije baterera amasaruti icyarimwe. Ibyo birangiye, buri musirikare w'umudayimoni muri bo akaza guhagarara imbere ya shebuja Satani, afite impapuro agasoma asobanura imirimo bakora mu isi. Dayimoni rutatanya, nuko mbona habanje dayimoni rutatanya ati databuja ku rugamba mu isi nkora umurimo wo guteza umwiryane n'amakimbirane mu bantu bose, ngamije kubatatanya mfatanije n'umubare nyamwinshi w'ingabo nyobora. Tumaze gutanya imiryango myinshi, abana n'ababyeyi, abashakanye, abafiyanse, abaturanyi, abayobozi mu nzego za leta, ibihugu by'inshuti. Hanyuma ngashyira imbaraga nyinshi ku bayobora amadini. Ati mu buryo bw'amayeri yacu menshi tumaze kwigisha benshi mu biyita abakristo kwikakaza, kwiyemera, ubwibone, gupingana, inzangano, inzika, ishyari n'amazimwe, kubeshyerana no gusuzugurana. Ibyo byose twabyubakiye udusanduku dukomeye mu mitima yabo, kugira ngo bibabere umusemburo wo guhora baryana, ari nako gusenyana ubwabo ibyo bita umurimo w'Imana, gusenya ubwabo ibyo bita umurimo w'Imana. Rutatanya ati natwe kandi mu gisirikare cyacu dufite itsinda ry'abadayimoni babwiriza abaswa ubutumwa bwo muri ubu buryo: nta gusangira n'abo mutagira isano cyangwa mudahuje ubwoko, nta gusengana nabo, nta gusengana n'abo mudahuje idini, nta gusurana nabo, n'abo mutareshya, nta guturana nabo, n'abo mudateye kimwe, nta gukorana n'abo mutavuga rumwe, nta gutabarana, buri wese yimenye, nta gufashanya, buri wese yifashe, kuko ubumwe n'ubusabane ari ubujiji. Ati ibikorwa byose bijyanye n'urukundo nyakuri twabihinduye agahararo n'uburyarya, ku buryo n'ugize icyaha mugenzi we naho cyaba gito aramuharabika akanamuharamba, bityo rwa rukundo rwabo rugahinduka agahararo mu maso y'isi yose. Rutatanya ati mu rwego rwo guteza imbere umurimo wacu wo kurindagiza abantu cyane
kurindagiza abantu cyane, ababisha bacu cyane, ababisha bacu. Dufite ingamba zo gusenya ingo nyinshi z'abakristo, kwica amakwe menshi, guteza benshi ubugumba, kugira ngo abo bose barimburwe n'agahinda n'imbuto zako. Tuzibasira cyane amagurupe y'abasenga n'ibyumba by'amasengesho, tubatatanye, kuko iyo bishyize hamwe bagahuza imbaraga z'impano zabo baradutwika cyane. Tuzibasira kandi imitima y'abami, abatware, abatambyi, abahanuzi n'abandi benshi b'imbere, tubatemeshe amashoka y'ibyaha bikomeye by'urukozasoni, kugira ngo tubone uko dutatanya iyo mikumbi bari bayoboye, maze nabo tubishime hejuru, tumaze kubahirika ku ntebe z'icyubahiro biratanaga. Tubakure amata n'umutsima mu kanwa, kuko batabaye maso mu kurinda amatabaza yabo, bambarane natwe ubushwambagara. Avuze atyo, numva Satani yikiriza yishimye aseka cyane ati, nibyo rwose, kuko nanjye sinari nanze kirya cyubahiro nambuwe. Ezekiyeli ibice 28 umurongo wa 11 kugeza kwa 17. Nuko Satani abwira rutatanya ati, genda rwose ukaze umurego mu kazi kawe, nibura ukube inshuro 7 umurimo n'umusaruro wawe wa buri munsi. Dayimoni gitumo, munangire, ruhumanya na gahinda. Uwo avaho haza undi mudayimoni witwa gitumo, nawe afata impapuro ze atangira kuvuga asoma imirimo ye akora. Numva agira ati, njyewe ku rugamba mu isi mpora nerekeje gutikagura abantu imyambi n'amacumu by'urupfu rutunguranye, kuko mba nshaka kuriganya indangare ubugingo n'amasezerano. Ati, dayimoni munangire na ruhumanya, iyo bamaze kubanduza no kubanangira imitima ngo be kwihana, nanjye mpera ko mbacungira mu mpanuka zitandukanye, izo mu mazi, mu mihanda, mu kirere, mu byorezo, nifashishije n'abarozi bacu bashika n'abandi bantu twatoje urugomo rubi n'ubwicanyi, bityo ngatungura benshi, nuko imiryango myinshi nkayicuza ibyishimo, igacura imiborogo. Ati, ubu namaze gupanga ingabo nyinshi z'abadayimoni zigomba guteza impanuka nyinshi cyane, kugira ngo tubone umusaruro mwinshi. Kandi muzi ko n'amaraso yabo bapfira mu byaha atugirira umumaro, ngo gitumo abagore n'abakobwa babuze ubwenge n'imbaraga zo kwirinda, nkabatera amada, sida n'ibindi. No muri barya bubaha Imana ngabayo ibitero, kandi nkabonayo iminyago n'isahu by'abatari bake. Uretse ko hari benshi nikubitaho ngasanga bagurumira umuriro wotsana, nkabareka, ariko ngatitiriza cyane ko uwo muriro nawo wahwekera gakeya, bityo nkabatikura icumu ryanjye ryitwa muhirike. Kandi ati, ngerageza gukwirakwiza ubugome, ubwiyahuzi, ibisazi, ubugoryi, ibicuri n'ubumuga mu bantu, kugira ngo benshi mbaboheshe umurunga w'umushiha no kwitotomba. Kandi dayimoni gahinda nawe abone igicumbi. Nawe arangije kuvuga ibyo, numva Satani amubwira ati, genda nawe ukaze umurego, ushyireho umwete, ukube umurimo wawe n'umusaruro wawe inshuro 6 ku munsi. Ngira ngo murabizi neza ko igihe cyadushiranye,
kuko wa wundi uzaca amateka y'ibyacu n'abacu ari hafi cyane. Ibyahishuwe ibice 20 umurongo wa 4 kugeza ku wa 6. Ati genda urobanure abitwa intwari bafitiye imiryango itorero umumaro, ubatikize utibagiwe abagore bonsa n'abatwite, kandi ba bandi ba rusaku rw'amasengesho atagira imbuto n'imirimo, nibakagukange kuko burya urusaku rwabo ntaho rutaniye n'urw'amazi akubita amabuye, mbese nk'umuriro w'ibishara uzajye ubaconshomerana n'ubusengesho bwabo. Mana nidufashe cyane. Uwo avaho haza dayimoni Gahinda, nawe ati ngerageza uko nshoboye kose nkabuza abana kubaha no kumvira ababyeyi babo kugira ngo bicwe n'agahinda. Ati n'ubu nenze umutobe wa kijyambere witwa uburinganire, kandi abagera kuri 2/3 bamaze kuwunywaho kandi warabaryoheye. Uwo ni wo ndi kwifashisha ngasindisha abagore agasuzuguro ko kubasenyesha ingo zirimo abagabo bize bafite abagore batize, cyangwa abagore bize bafite abagabo batize. Muri izo niho ntyariza imihoro yanjye, kuko uwo wize muhindura intagondwa, naho utize nawe nkamuhindura imbata kugira ngo mbangamire ihame ry'Imana yabo. Ati ninjira mu bahinzi nkabariganya umusaruro, abacuruzi nkabateza inyatsi, ibihombo n'amadeni menshi adashira, bityo nkabahindura ibigega by'agahinda. Ati nteza abagore kunaniza abagabo babo, ngateza abagabo gukandamiza abagore babo, guhora batoteza no kubakubita, kugira ngo iyo miryango yo kamwe n'agahinda. Mbuza abakoresha guhembera igihe cyangwa guhemba neza abakozi babo, kugira ngo ab'ibigwari mbatoze ubujura, abandi mbirukanishe mu mirimo bashome, kuko iyo babaye abashomeri binyorohera kubakoresha no kubakoreramo. Kandi ati rimwe na rimwe ngenda inyuma ya dayimoni gitumo, kugira ngo abatunguje ubupfubyi, ubugumba, ubupfakazi, ubumuga n'ibindi, nanjye mpereko mbakingiranira mu gihome cyanjye Gahinda gahorera. Benshi muri bo mperako mbahindura abagome n'ibikoresho byacu. Bamwe mbanza kubacisha iy'ubusamu mu bahanuzi bacu abapfumu, nuko nkababuza rwose guhindukirira ya Mana rurema. Abaroma ibice 12 umurongo wa 1 n'uwa 2. Ubu maze gufungura gereza mpuzamahanga z'uburyo butatu: gereza y'ubushomeri, gereza y'ubukene, gereza y'amadeni. Izo mbohe nzifite mu isi yose, mu bihugu byose, mu miryango yose, cyane cyane mu madini, kandi ngerageza kwibasira abazi Imana n'abayisenga bakayikorera, kugira ngo n'abandi bashaka kuyikorera babitinye babihunge. Ati izo gereza zanjye ni nazo zimfasha gutegurira Antikristo inzira, kuko nawe atangiye gushyira mu bikorwa imishinga ye nk'uko amasezerano dufitanye avuga. Dayimoni Ruzirura nawe ati ku rugamba nge nzirura ibizira byose, kugira ngo abantu biyonone biyandarike,
kandi birimbuze nkora uko nshoboye nkabigisha ko nta kizira kibaho, haba mu biribwa cyangwa mu binyobwa, ibyambarwa, kugeza no mu mibonano mpuzabitsina, aho ntinyura umuntu kuryamana n'uwo yibyariye cyangwa undi wese bafitanye isano ya bugufi. Ibyo kandi kubyigisha abaswa nifashishije Bibiliya n'abanyabwenge b'isi. Umusaruro mbona buri munsi urahagije n'ikimenyimenyi. Ubu abantu bajya mu rusengero bambaye neza, bavayo bakambara mahenure. Abitwa abakristo ntibagitinya rwose kunywa inzoga, itabi n'ibindi biyobyabwenge. Ubu benshi twabahinduye imburamukoro, birirwa bakina urusimbi, amakarita, za biyari n'ibindi, tukababuza gukora kugira ngo bakene n'abamaze ubwoba mbatwara ubwenge, ku buryo n'abakristo gito kuraguza no kubandwa no guterekera ntibabitinya. Ubu abantu tuboshya kuryamana n'amatungo. Ubu abantu baracuruza abandi, haba mu masoko yacu hano ku isi ndetse n'ikuzimu. Benshi baratugana kutubaza uko babona urubyaro, abandi bashaka ubukire, abandi bashaka urushako, abandi bashaka kwikiza abanzi. Ariko abo bose tubapfunyikira amazi, kuko mu by'ukuri twe nta mugisha nyakuri dutanga keretse ibisa nawo. Niyo mpamvu abaza bashaka urubyaro tubatera inanga zacu mu buryo bw'imiti. Hari n'abo twoherereza abagabo cyangwa abagore bacu abadayimoni nijoro bakaryamana, bityo bagasama inda zacu bakatubyarira abana bazi ko ari abantu nyabantu, kandi ari abadayimoni babyaye batabizi. Nicyo gituma mwene abo bana, kuko baba badashyitse, benshi bapfa bakenyutse, abandi bakaba amadebire cyangwa bakagira ibindi bimenyetso by'ubusembwa mu bwonko. Nubwo baba bagaragara ko ari abantu, ariko sibo. Abaza kutwaka ubutunzi tubaha ibisa nabwo, ariko tukabaha inshingano zibabuza amahoro. Abo twubakira ingo nabo turahindukira tukazisenya vuba. Tumaze kwigisha abami, abatware n'abatambyi kutugana. Kugeza ubu nabujije abantu gusoma Bibiliya, mbatera kwikundira amafilimi n'ibinyamakuru by'isi. Imana idufashe. Dayimoni Gahararo na Mudindiza. Mbona haje dayimoni Gahararo nawe ati nkora umurimo wo kwamamaza ibicuruzwa byacu byose mu isi no gushishikariza abantu kubitunga, kandi benshi mbibaha mu buryo bworoshye mbicishije mu nzira zanjye. Iy'ubusamu yitwa kwirwanirira no kwicira inzira k'uburyo bwose, zuzuye ibira byose. Abandi nkabaheza nkabohereza mu mashuguri ngo bakore ubutaruhuka, bashakashake ubutunzi, ariko ntibagire ubwo babona, ahubwo Aleluya, Imana yacu nidufashe. Ngahubwo nkabahoza ku gatebe k'ubutindi. Ubu nakomeje ingoyi y'imibereho igoye kugira ngo nongere umuruho, mbone uko mbuza abantu gusenga no gukorera Imana. Ati abakristo benshi n'abahinduye abibone, bishyira hejuru ku buryo batacyemera rwose kubana n'abaciye bugufi cyangwa boroheje, kuko mbemeza
mbabeshya ko umuntu ahabwa icyubahiro n'ibyo atunze cyangwa yambaye, nkabibagiza ko icyubahiro nyakuri kiva mu guca bugufi bagakorera Imana. Yohana ibice 12 umurongo wa 12 kugeza kuri 26. Kugeza ubu maze gusenya ingo nyinshi kubwo guharara ibigezweho bitandukanye kandi birenze ubushobozi bw'ababishaka. Ati kandi mu buryo bwo kunganira dayimoni mudindiza, ubu nanjye nabujije abo bakristo gito gusenga amasengesho nyakuri, ariyo gusengera umurimo w'Imana, gusengera kunesha ingeso mbi za kamere zabananiye, gusengera abami n'abatware ngo ibihugu bibe amahoro, gusengera ibindi byifuzo byo kwitangira abandi cyangwa cyane abarwayi n'abari mu makuba, ahubwo mbatoza amasengesho yo kwikunda kw'irari ryabo. Nicyo gituma badasubizwa, kuko Imana mwenayo itayakunda. Ubu nateje abagabo guharuruka no kuzinukwa abagore babo, cyane cyane abafite abagore bakuze, kugira ngo bahore bararikiye abakiri bato n'inkumi n'abagore nabo nuko. Ibyo byose kugira ngo mbandurishe mbarimbuze ubusambanyi. Ati kandi ubu nshyize abagore imbere hejuru cyane, mbahaye ijambo, ndetse abagabo uhereye mu ngo kugeza mu nzego zose, kugira ngo abagabo batagira umutima mbatege ikigoyi cy'ibyo bizungerezi, kandi mbe mpinduye na rya hame ry'Imana ryitwa umugabo niwe mutwe. Kugeza ubu ku isi, uko isi irushaho kugwiza ubwenge, ni nako ndushaho guhisha abantu ubwenge nyakuri bwo kubaha Imana. Numva Satani abwira agahararo ati, genda ufate urukundo nyakuri uruhindure agahararo k'umwanya muto, kandi abantu bakabye cyane gusebanya, gusuzugurana no gupinga abakozi b'Imana. Dayimoni icyubahiro. Haza dayimoni icyubahiro ati, njyewe ntwaza igitugu abiyita abanyabwenge n'abakozi b'Imana, nkababuza rwose guca bugufi, ku buryo nta kugirwa inama, nta kwigishwa, nta guhugurwa cyangwa kuyoborwa, kandi abanyempano cyane cyane abahanuzi n'abahinduye ibishyitsi bitanyeganyega, mbuzuza uburyarya no kurobanura ku butoni, kugira ngo nteshe agaciro nyakuri uwo murimo w'izo mpano. Ati ubu nigishije abantu guhirimbanira icyubahiro cy'ikirenga, kugira ngo mbakingiranire mu gihome cyanjye simbikangwa. Numva Satani abwira cyubahiro ati, genda ukaze umurego mu kazi, wibasire cyane abagore bize bafite abagabo batize, n'abagabo bize bafite abagore batize, kugira ngo izo ngo tuzisiribange, kandi abasore n'inkumi niwemerere abize ko bashakana n'abize, ndetse ushyire amoko n'ubusumbane bw'ifaranga mu miryango. Imana yacu nidufashe kugira ngo tudindize kandi turiganye benshi amasezerano mu buryarya, tubyita ubwenge, bityo abasore n'inkumi benshi bazagumirwa, abandi bapfire imiryango yabo ubusa. Dayimoni mudindiza. Haza dayimoni mudindiza ati, njye nkora umurimo wo kudindiza abanyamasengesho ngo badatera imbere mu by'umwuka. Nkora uko nshoboye kose nkabaca intege zo gusenga, kugira ngo badakomeza konona ibikorwa byacu. Abavugabutumwa badindiza mu buryo bwinshi, nifashishije ubukene bukaze, amadeni, ibyaha by'urukozasoni, nkabateza n'ubucakura,
bunyuranye bwo kwishakira indamu, ibyaha byo kwishakira indamu, kugira ngo ndindize uwo murimo bakora neza abacuruzi uburiganya mu gutanga icya cumi, kugira ngo mbabuze umugisha abahinzi n'aborozi n'abakozi n'abanyabukorikori, nabo mbateza ibihombo, inyatsi nkabadindiza cyane nkoresheje uburiganya no kwikunda. Iyo bamaze kwicara ku gatebe k'ubushomeri iyo bamaze kwicara ku gatebe k'ubushomeri n'ubukene, mbayobora inzira y'amadeni bayitindamo, nkayifunga nkabacisha iy'uburiganya bayitindamo, nkayizitira, nkabacisha akayira k'ishyamba kitwa gusabiriza, byatinda nkabakurubanira mu gihome cyanjye bwihebe, cyubatswe ku musozi maganya, gihora kirinzwe n'ingabo zanjye mushinyaguzi, zifite intwaro zitwa murindagizi, nuko bakitaba urukiko rwanjye rukuru rwitwa birandenze, kugira ngo umucamanza mupfumu amfashe kubabaza ibyo biratanaga, nkoresheje abahanuzi bacu bahishwe mu madini atandukanye, bakagaba ibitero kuri abo babuze uko bagira, bakabahanurira amasezerano y'ibikabyo by'ibitangaza cyangwa by'ibiteye ubwoba, kugira ngo tubayobye abanyempano z'uburondozi, mbotsa igitutu bagatinya kurondora n'abashaka kwatura ngo bakizwe, nkababuza abafite ubuhamya, nkabafunga iminwa. Ibyo byose kugira ngo mburizemo ibyo bise ibitangaza by'Imana n'abanyamasezerano nyakuri, nkababuza gukiranuka kugira ngo nyadindize. Mfite n'ubundi buryo bwo kudindiza abantu, nkababuza gukora, nkabicaza mu bibuguzo by'uburyo butandukanye, amakarita za biyari, za dame, urusimbi rwa kizungu rukoreshwa n'ibyuma bihanitse, kugira ngo mbadindize ku gatebe k'ubukene no gusabiriza, mbasige amavuta yanjye yitwa kwizinukwa. Dayimoni rusisibiranya. Haza dayimoni rusisibiranya, nawe ati njye mbuza abantu kwemezwa n'umwuka ibyaha byabo no kubyatura, nkabafasha guhisha cyane ibimenyetso byabyo, nsatira abaririmbyi, nkabateza ubusambanyi, ubujura, bakabihisha cyane kandi bakabikoreramo umurimo, tukabahishamo imitungo yacu n'ibyaha. Mfasha abashakanye gucana inyuma no kubihisha, kandi mu gihe cy'amateraniro mbuza abantu kwatura ibyaha, kugira ngo batatwirukana mu bikingi by'imitima yabo, ku buryo n'ubitekereje muhumuriza ngo abe abiretse, azaba abyihana ahandi hatari aho, ye kwiteza rubanda. Nambika abantu imbaraga zo kwihagararaho,
kugira ngo batatumenera amabanga abakire n'abanyacyubahiro bo mu itorero, mbakoresha ibyaha by'urukozasoni, ariko nkababuza kubyihana ngo badahara ishema n'igitinyiro mu bantu, bityo n'abayobozi gito nkabateza kubaca ku ruhande kandi babireba kubwo guharanira inyungu zabo z'imburamumaro, ku buryo nta kubacyaha, kubahana cyangwa kubahugura, bityo bakibera abapagani bo mu idini, bakabera abandi bigusha, kandi bibwira ko bakomeye, mbese ko arizo nkingi z'umurimo, gukora ibizira bakabigira umwuga, kugira ngo babere benshi igisika, batinjira mu bwami bw'Imana, kandi kuko mba mbarindirije kubarimbura, ntawubasha kubatunga urutoki, n'ubigerageje mpangana nawe. Dayimoni simbikangwa. Haza dayimoni simbikangwa nawe ati njye nkora umurimo wo kwibagiza abakristo ko iminsi barimo ari iy'imperuka, kandi ko umwami wabo agiye kuza vuba, bakirara bakigumanira natwe, batibuka ko Kristo azaza batunguye nk'umujura, cyangwa ko n'urupfu rwabatungura. Kandi nkabigisha uburyo bwinshi bwo kwihumuriza no gutesha agaciro inyigisho, ubuhanuzi cyangwa ubutumwa bwose buvuga iby'imperuka. Ati ubu nabigishije indirimbo yitwa Niko Byahoze, ihimbwe mu njyana yitwa Nta gihe bitavuzwe. Mbese mbarangariza mu byo kwishakira ubutunzi, bakabura akanya ko kwita ku by'ubugingo, nkababuza rwose gusamarira ibyitwa gukorera Imana, kuko mbakangisha ko bitera ubukene bubi n'umuruho, nifashishije bamwe mu bayikorera bakennye ku by'isi. Ubu nabasahuye umutungo ukomeye bari batunze, ari wo gusoma ijambo ry'Imana, guterana basenga no kwiyiriza ubusa, mbasigira kuririmba no kubyina cyane, kuko nzi ko ari ukwinezeza kw'akanya gato. Iyo babivuyemo ntibibabuza gusubira mu maganya yabo. Ubu mbategeye ku nda no ku mibereho igoye, ku buryo bitazangora rwose kubateraho cya kimenyetso mu gihe kigiye kuza. Dayimoni Rutamaza na Ruhumanya. Haza dayimoni Rutamaza nawe ati nanjye nshyira ku rutonde abantu bacu bemera gukorana natwe, ariko cyane cyane ingaruzwamuheto, dufatira mpiri ku rugamba kubw'ubugwari n'uburangare bwabo, mbashyira ku karubanda, nkabashinyagurira bose bareba. Mbaza marayika twari kumwe, ni ibyo Rutamaza avuze ko nabisobanukiwe ni ibiki. Nuko aransubiza ati abo yise ingaruzwamuheto ni abantu baba ari abakristo, nyuma bakarangazwa n'ibintu bitandukanye kubw'umugambi wa Satani, bakagwa mu mitego y'ibyaha byoroheje n'ibikomeye, noneho bakagirwa igishungero n'ingaruka z'ibyo byaha. Nuko Rutamaza arakomeza agira ati n'abiringira ingoma yacu bose mbakoze isoni, gusa nk'uko namwe mubizi nta soko y'imigisha tugira
muri ubu bwami bwacu. Abo dayimoni ruhumanya amaze guhumanya, mpitako mbaha ikamba ryacu ryitwa ikimwaro. Dayimoni bwenge bw'isi. Haza dayimoni bwenge bw'isi nawe ati, muri iyi minsi iheruka ndimo ndigisha abanyabwenge ko bagomba banze bakunze kwiringira ubwenge bwabo, ndetse bamwe n'abagize abakozi n'ibikoresho byacu ngakorana nabo nkoresheje ubwenge Imana yabahaye. Bamwe nkabategeka kwandika ibitabo bihishahisha imikorere yacu, abandi bagasohora za kaseti, alubumu na za filimi byamamaza amatwara yacu, bikanibagiza imico n'imikorere byiza by'abana b'Imana. Nemeza abapfapfa bose ko bagomba kwikoraho ibyo bishakiye byose, bitwaje ko ari abanyabwenge, nkabibagiza bwa bwenge nyakuri ari bwo kubaha Imana. Ubu ndimo mfatanya na dayimoni ruhumanya kubahumanya batabizi. Ubu mu bihugu by'abanyabwenge n'abatunzi ubu mu bihugu by'abanyabwenge n'abatunzi b'abanyamurengwe maze kwemeza benshi ko bafite uburenganzira bwo gushyingiranwa umugabo ku mugabo, umugore ku mugore, ndetse umuntu ashobora kwibanira n'itungo cyangwa inyamaswa. Ubu benshi mbemeza ko imana zabo ari bimwe mu byaremwe. Kugeza ubu bamwe narabarindagije mbaheza mu mwijima ngo batamenya Imana nyakuri, bityo mbahindura abibwira ibitagira umumaro, bakadusenga mu ishusho y'ibyaremwe batabizi. Abaroma ibice 2 umurongo wa mbere ukageza ku murongo wa 21. Arakomeza ati, njye mbacengezamo kugendera ku mahame y'ubwenge bw'isi, kugira ngo mbibagize iby'ijuru, mbasahure ubwenge nyakuri bwo kubaha Imana. Ati kugeza ubu ndi mu myitozo yo kwitegura gufatanya na dayimoni ruzirura kubarangaza, kugira ngo bashyirweho ikimenyetso cyacu banze bakunze. Dayimoni nzigo ndende. Haza dayimoni nzigo ndende nawe ati, databuja ngira ngo mwese murabizi umuntu tugirana inzigo ikomeye uhereye igihe yari mu ngobyi ya Edeni. Nicyo gituma nanjye ngerageza uko nshoboye kose guhisha urwango rukomeye mu mutima w'umuntu wese ugize icyapfa na mugenzi we, naho cyaba gito cyangwa kinini. Muranibutsa abantu ibibi bagiriwe gusa, aho kwibuka ibyiza babonye. Misha umujinya, inzika n'urwango rukomeye mu mutima y'abavandimwe, inshuti, ababyeyi n'abana babo n'abaturanyi, bityo ngafatanya na dayimoni rutatanya kubatanya, mbatezamo umwiryane n'umushiha uhora ushibuka udashira, bityo bagahorana inzigo ihoraho. Kandi ubu namaze kumenya yuko iyo bamaze kubaryanisha, maze kubaryanisha nyo nshyize umwe ukwe undi ukwe, mba mbonye imbaraga n'uburyo bunyoroheye bwo kubahenebereza
kuko ntawe ubukegera undi ngo amugire inama cyangwa ngo amugishe inama cyangwa ngo amugire inama. Habe no gufashanya kimwe no gutabarana uko ariko kose, bityo nkabahirika uko nshaka, nkuhuha umukungugu, bityo ubwami bwacu bukagwiza umusaruro, twisahurira ibyo bigwari n'indangare ziyitirira Kristo. Ubu ngiye guteza ishyari n'ifuhe mu bakozi b'Imana, cyane cyane mu madini, kugira ngo nabo baryane, bice igikuba, bicogoze benshi mu byo kwizera, bacogoze benshi mu byo kwizera. N'ubwo buryo nzarushaho kudindiza benshi mu by'iterambere ry'iby'umwuka. Nzateza ishyari rishingiye ku bubyutse n'igikundiro Imana ishyira ku bayo yasize, maze nteze bagenzi babo kubangira ibyo. Nzasahura ibyishimo babe mu rungabangabo. Satani ati nimwihute mujye mu kazi kandi mukorane umwete rwose. Numva marayika twari kumwe ambaza ati mbese wumvise imihigo n'imirimo y'abadayimoni? Nanjye nti nayumvise. Ati ihute uzenguruke ubwire abantu bamenye uburoko bukomeye barimo, maze bahirimbanire bwangu kwibohoza, kuko nyiri itorero aje vuba kurireba. Kandi uzasangwa mu bubati no mu buretwa azasigara. Ibyo bivaho. Imana yacu niturengere kandi Imana yacu nidufashe. Dusoreje aho ngaho marayika wari uri kumwe na Sinayobye Theoneste yamubwiye ngo mbese wumvise imirimo n'imihigo y'abadayimoni? Sinayobye aramubwira ati nabyumvise. Marayika aramubwira ngo ihute, Imana itugirire neza, ngo ubwire abantu bose, uzenguruke ubwire abantu bose bamenye ububata, ndetse bamenye n'ibihome bakingiraniwemo, maze bagire bwango bibohore, kuko umwami wacu Yesu Kristo ngo aje gutabara abe, ariko ngo uzasangwa atiteguye azasigara. Imana yacu nitugirire neza. Aho ngaho rero niho dusoreje ubu butumwa bw'iyi nama y'abadayimoni n'ibyo bagambiriye gukora mu itorero. Tuzagaruka tuganira ku mayerekwa agiye atandukanye uyu mugabo Sinayobye yahawe, yeretswe n'Imana. Ubu ni ubutumwa burebure, nashimye ko tuzabubasobanurira mu bice bibiri. Igice cya mbere tukakigira iyi nama y'abadayimoni n'imihigo yabo n'ibyo bakora mu isi n'ibyo bashinzwe gukora. Ikindi gice cya kabiri tuzababwira amayerekwa agiye atandukanye Sinayobye yagiye ahabwa mu gihe gitandukanye. Rero bene data, ndagira ngo ninginge buri muntu wese wari ukurikiye buno butumwa, cyane yuko ntari buze kugira icyo mbusobanuraho, kubera yuko ni ubutumwa busobanutse, kandi gitangira nababwiye ko atari njye wabuhawe,
ahubwo bwahawe uwo bita Sinayobye Theoneste. Nabahaye nimero ye ya telefone, uburyo ushobora kumubona ukamwibariza ibyinshi bigiye bitandukanye kuri ubu butumwa yahawe, kandi yadusabye inkunga ya buri muntu wese wabishobora ko yakora ibishoboka byose ubu butumwa bukagera kure hashoboka. Mwinginga mwene data dufatanyije urugendo rugana i Siyoni, urugendo rugana mu ijuru, kugira ngo ukore ibishoboka byose, nubwo byatwara ubutunzi bwawe nta kintu bitwaye, ukore ibishoboka byose ubu butumwa bugere ku bantu benshi bishoboka, mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo abantu bave mu rungabangabo. Kuko njya nkunda kubwira abantu ngo abantu turarangaye kandi turashyiramo intege nkeya muri uyu murimo w'Imana, ariko abadayimoni bo bakoranye umwete ndetse baba bafite imihigo ikomeye, barimo barakora mu buryo bugiye butandukanye, baraca intege abanyamasengesho, barazirura ibyaziraga. Ariko igitangaje twebwe iyo tubireba tubona ari ibintu bisanzwe ariko byahoze, cyangwa se ari iby'iminsi n'ibihe. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo mu isi y'umwuka tuba turimo turwana intambara tutazi. Abantu benshi bakorera Satani batabizi, batazi yuko ari wowe bakorera. Ariko ndinginga umuntu wese uteze amatwi ubu butumwa kugira ngo akore ibishoboka byose ubu butumwa bugeze kure hashoboka. Abantu b'Imana bamenye uburiganya bwa Satani, abantu b'Imana bamenye amayoberane Satani arimo gukoreramo, bamenye inguni zose abadayimoni binjiriramo bateza ibyaha bigiye bitandukanye, kugira ngo abantu barangare bibagirwe ko Kristo ari hafi kuza. Rero mbasabiye umugisha mwebwe mwese mwari mukurikiranye buno butumwa, mbinginga kugira ngo mukore ibishoboka byose ubutumwa bugere kure hashoboka, kandi muzabane natwe mu gice gikurikiraho kugira ngo mumenye amayerekwa arimo inyigisho zikomeye uyu mugabo n'ubundi yahawe mu bihe bigiye bitandukanye. Imana y'amahoro rero nibampera umugisha, kandi Imana y'amahoro nibakomeze. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose kandi ikomeye, Imana idukunda urukundo rutagira akagero, Imana idukunda urukundo rutagereranwa. Kandi n'aka ngaka twari turimo kuganira ku butumwa wahaye umukozi wawe. Uyu mwanya Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimira yuko washoboje gukora icyo nagombaga gukora, nkaba ubu butumwa mbugaragarije bene Data bankurikiye. Rero ndakwinginze kugira ngo ufate umwanya uhagije mu mitima yabo, Mwuka wawe wera basobanurire cyane, bamenye imikorere y'umwanzi Satani. Turagushimira urukundo rukomeye wakunze umuntu, turagushimira urukundo rutagira akagero wakunze umuntu, kugeza aho ukomeza kumukurikirana kugira ngo umuntu wawe uzamwishyira atariho ikizinga ndetse n'umunkanyari. Iyi ni imiburo ku itorero. Mana turakwinginze kugira ngo udushoboze kuba maso, turinde gusinzira rwose, kuko iki gihe atari igihe cyo gusinzira, ahubwo ari igihe cyo kuba maso. Adushoboze rero, uzaturinde umwanzi wacu ye kuzavugiriza impundu kutunesha, ahubwo Uwiteka Imana Nyiringabo turaguhendahenze ngo uzadushoboze kurangiza uru rugendo mu mahoro. Cyubahiro n'amashimwe n'ibibi byawe none ubu n'iteka ryose. Sabiye umugisha bene Data bose bari bankurikiye, kandi Mwami umwuka wawe wera nabe mu mitima yabo, kugira ngo babashe gusobanukirwa byinshi biruseho, mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Imana Data wa twese nibampera umugisha, kandi Imana nibakomeze. Ndagira ngo mbasabe kugira ngo umuntu waba wari ukurikiye buno butumwa akaba yari yifuje kuba yabwisomera ubwe, cyane yuko iyo umuntu arimo gusoma agira hategwa, cyangwa se uburyo bw'imisomere bukaba butameze neza, birashoboka cyane. Ndagira ngo mbasabe umuntu uzumva ashaka kwisomera buno butumwa azampamagare cyangwa anyandikire kuri nimero ya telefone ngiye gutanga, ni 0778710339. kandi uramutse ushatse gusobanuza nyiri guhabwa ubutumwa, nakongera nkabaha nimero ze za telefone. Nababwiye ko yitwa Sinayobye Theoneste,
nimero ya telefone ni 0788 47 66 Imana y'amahoro nibaha umugisha kandi bakomeze. Murakoze, ndabasaba kugira ngo ubu butumwa mwuka byaramwe mubukwirakwize hirya no hino, abantu bamenye imikorere ya Satani mu isi. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu, amen.